Nk'umudamu cyangwa umukobwa wamenye Imana, tugiye kurebera hamwe uko wagendana n'Imana, uyubaha, uyikiranukira kandi ukagera no ku nzozi zawe. Nongeye kubaha ikaze kuri The Way Series, aho twatangiye urugendo rwo gushyigikirana, tugakomezanya, tugahugurana muri iyi nzira. Nk'umudamu cyangwa umukobwa wamenye Imana, wegerana n'Imana buri munsi, akubaka ukwizera kwe, Imana iramwishimira, hanyuma nawe akayirata. Nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira ngo: "Uwirata yirate Yahuwa." Ahora ashima Imana buri munsi, ahora ashima Imana, avuga Zaburi ya 16 ngo: "Unyobora inzira izangeza ku bugingo, kubana nawe bintera ibyishimo bisesuye, kuba hafi yawe bihora binshimisha." Haleluya! Rero bakundwa, icyo namaze kubona muri uru rugendo rwo gukurikira Umwami wacu ni uko nta handi wakura ibyishimo by'ukuri keretse muri Yahusha. Ntabwo ibyishimo tubibonera muri club, mu nzoga ndetse no mu bindi bidahesha Imana icyubahiro. Ahubwo uwo mwanya umara muri ibyo, sabana n'Imana, usome ijambo ryayo, usenge ubudasiba, ubundi nayo iguha ibyishimo, ibyishimo utabonera ahandi. Usenge ubudasiba. Ushobora kuba hari igihe ugeramo ukumva urasenga ariko Imana ntikumva bitewe n'ibyo uri kunyuramo. Ndagira ngo nkubwire ngo ibyo bihe ntibikagukange, ahubwo bijye bigutera imbaraga zo kurushaho kwegerana n'Imana, zo kurushaho gusabana n'Imana. Wicare utekereze ibyo Imana yagukoreye byose, usubize amaso inyuma urebe bya bindi byose Imana yagukoreye, maze bigutere gushima. Ufate umwanya usenge, usenge ushima. Wibuke uburyo Imana yakurinze urupfu, wibuke uburyo Imana yagutabaye, yakurengeye, yagukijije indwara, wibuke uburyo Imana yarinze abawe, byose yagukoreye ubiyishimire. Hanyuma uzamure isengesho ryawe uti: "Imana, usingizwe, uhabwe icyubahiro, ntiwirengagije amasengesho yanjye, ntiwaretse kungirira neza." Zaburi ya 66 umurongo wa 3 niho havuga ngo: "Mubwire Imana muti: erega ibyo wakoze biratangaje, abanzi bawe barabebera kubera ububasha bwawe buhambaye." Nk'umudamu cyangwa umukobwa, ndagira ngo Yahuwa akwitoranyirize, akwiyegereze, akugire icyaremwe gishya, agucumbikire mu rugo rw'ingoro ye, aho uzahaga ibyiza biboneka iwe mu ngoro ye, ntacyo uzamusaba ngo akwime. Kugira ngo rero Imana ikwitoranyirize, ikwishimire, ikwiyegereze, ni uko ugomba kumenya, wowe mudamu, wowe mukobwa, icyo wahamagariwe, ko Imana yaguhamagariye kuyikorera, kugira urukundo no kwera imbuto nziza aho waba uri hose. Icya mbere rero ugomba kumenya ni uko ureka Imana ikaba mu buzima bwawe, ikayobora intambwe zawe, ugasenga, ugasoma ijambo ry'Imana buri munsi, ukubaka kwizera kwawe, hanyuma ukubaha Umuremyi wawe. Numwubaha bizatuma ugendera mu mategeko ye, kuko uyubaha agakora n'ibyo amategeko avuga, agakora n'ibyo gukiranuka, akagendera mu mategeko y'Imana, agira urukundo, arangwa n'imico myiza. Aho ugiye, aho waba uri hose, babona ko uri umugore, uri umukobwa uzi ubwenge, uri umugore cyangwa umukobwa utandukanye n'abandi. Ariko ubwo uzi kuba uri mu bantu, wahagaruka abantu bagasigara bumiwe bitewe n'amagambo yakuvaga mu kanwa, bitewe n'imico yawe mibi? Ni wowe uvuga abandi, ni wowe uca inyuma umugabo wawe, ni wowe usebanya, uteranya, ni wowe ibintu byose bibi bibarizwaho. Biteye isoni. Uyu munsi rero ndashaka ko uba umugore uhindutse, uba icyaremwe gishya, umukobwa, umudamu uhesha ab'icyubahiro, uhesha ab'ishema, umudamu urangwa n'urukundo, amagambo yose aguturuka mu kanwa akagirira uwo afasha, akagira uwo agirira umumaro. Bera icyitegerereza abandi badamu, abandi bakobwa, urangwa n'urukundo kandi uhagaze mu butware bw'Umuremyi wawe. Ntihakagire ikintu na kimwe kigayitse kiboneka mu myifatire yawe. Wambare wikwize, kuko nibyo biranga umudamu, umukobwa ufite ubwenge. Nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira ngo tube ariko tumurikira abantu, kugira ngo barebe ibyiza dukora bahimbaze Data wo mu ijuru. Haleluya! Ubu se waba wambaye mini, wambaye kora ndetse n'ibindi bidahesheje Imana icyubahiro, bikwambika ubusa, bigahimbaza Imana? Ntacyo uba wigishije abantu. Ariko niwambara ukikwiza, ugakora n'ibyo gukiranuka, uzamurikira abantu, abantu bakwigireho byinshi, bakwigireho ibyiza kandi bahimbaze n'Imana ku bwawe. Ibyo ukora byose ubikorere guhesha Imana ikuzo. Muri Petero wa mbere igice cya 3 niho havuga ngo: "Namwe bagore, buri wese yemere kugengwa n'umugabo we, kugira ngo nubwo bamwe baba batemera ijambo rya Nyagasani, baryemezwe n'imyifatire yanyu mutiriwe mugira icyo muvuga. Bazareba gusa imyifatire yanyu itagira amakemwa n'ukuntu mwubaha." Haleluya! Mudamu, mukobwa, tangira witoze gusoma Bibiliya buri munsi, witoze kugendana n'Umwami wacu, witoze kubaka umubano wawe na Yahuwa, ukora ibihesha Imana icyubahiro. Ibyo bizatuma Imana ikwishimira kandi ugire umwete, ntutume umugabo wawe agutera icyizere. Ukunde urugo rwawe, ubyuke kare, abawe ubaragize Umuremyi wa byose, usome ijambo, usenge, utegurire abawe ifunguro, uramburire ibiganza abakene, abatishoboye. Amagambo yo mu kanwa kawe yose ajye aba ari ay'umumaro ku bandi. Utoze abawe imico myiza, ubatoze gusenga, ubatoze gusoma ijambo ry'Imana, ubatoze kugendana n'Imana, urukundo, gutanga ndetse n'ibindi byiza biranga umuntu wamenye Imana. Urangwe n'ibyishimo, ukorere urugo rwawe, n'Imana izaguha umugisha, Imana izaguha igikundiro kandi n'umugabo wawe akwirate. Murumva atari ibintu byiza? Nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira ngo: "Umugore wubaha Uhoraho niwe ukwiye kuratwa." Haranira rero kuba uwo mudamu, haranira kuba uwo mukobwa. Mbere y'uko dusoza, kadusenge, dusengere hamwe, kandi nshimira buri umwe wese wafashe uyu mwanya akumva ubu butumwa bwiza. Imana imuha umugisha. Abba Father, Yahwa, turongeye tukuzamuriye icyubahiro abadamu n'abakobwa bawe. Wabanye natwe muri aka kanya kose tumaze, Mwuka Wera yabanye natwe, yatuyoboye. Buri mudamu wese cyangwa umukobwa wumvishira ijambo arikomeze n'icyaremwe cyawe. Reka uru rugendo atangiye rwo kumenya icyo wamuhamagariye arukomeze, ntacike intege. Ndasenze Data ngo umuhe imbaraga zo kurwanya ibimusubiza inyuma, kuko ntabwo akiri wa mudamu, ntabwo akiri wa mukobwa, kuko umugize icyaremwe gishya. Ndasenze ngo akurire mu kuri kwawe, akurire mu ijambo ryawe, amenye icyo wamuhamagariye, amenye icyo ari cyo muri wowe. Uko arushaho kukwegera, umwohereze Mwuka Wera, ahora amwibutsa, ahora amuyobora kukubaha, kugendera mu mategeko yawe, gusoma ijambo ryawe, gusenga. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo tugarukire Uhoraho mu gihe akiboneka, tumwitabaze mu gihe akiri bugufi, ngo kandi dusabe tuzahabwa, dushake tuzabona, dukomange tuzakingurirwa. Data, tanga imbaraga kuri buri mudamu, kuri buri mukobwa wese ugusaba, ugushaka, ugukomangira. Umurindisha amaraso y'Umwami wacu Yahusha. Uburinzi bwawe bumubeho kandi akomeze kukubaha, akomeze kugukorera kuko ari cyo wamuhamagariye. Urakoze Data kuko wumvishe gusaba kwacu. Ni mu izina ry'Umwami wacu Yahusha tubisabye twizeye, amen. Haleluya! Muhabwe umugisha, muhimbaze Yahuwa.